Yesu nashimwe cyane bene data badukurikira umunsi kundi turabashuhuje badukurikira muri mahanga ya kure badukurikira muri hano mu gihugu cy'u Rwanda n'ukuri muri abakunzi bacu bakadasohoka jyewe rero uyu munsi nijye muvuga butumwa w'uyu munsi amazina ni Joy Murenzi akaba ari jye ugiye kubagezaho ijambo ry'Imana mbere yuko mbagezaho ijambo ry'Imana reka tubanze dusenge twiragize Imana kugira ngo byose bigende neza Data mu izina rya Yesu nciye bugufi imbere yawe nongeye gushimira ineza yawe n'urukundo no kurinda gukomeye nongeye gushima ko tubyutse bikemera nongeye gushimira yuko mukunzi mwiza ubwoko bwawe bunkurikira bumerewe neza nongeye gushimira mwami mwiza yuko udahwema kutubera Imana udahwema kutubera umukunzi mwiza rero bana nanjye ngiye kuvuga ijambo ryawe unyobore kandi ukomeze kumbera Imana muri byose umwuka wawe weranganzeho Urakoze kuri Imana nziza ni mu izina rya Yesu Kristo senyize amen. Yesu nashimwe cyane. Uyu munsi ndashaka kubigisha ku nyungu zo gusenga. Inyungu zo gusenga uri mu kibazo. Inyungu zo gusenga ugeze ahantu hakomereye. Yesu nashimwe. Ndashaka kujya ngo basomere ahantu Paulo na Sila barasenze Imana irabatabara. Ariko ndashaka kujya ngo mbere yuko masoma mbereke urugendo bari. Yesu nashimwe cyane. Reka dusome ibyakozwe n'intumwa murongo 16 dore ku murongo wa mbere tugende tugere kuri 23 tumanuke tugere 28 muri hangana abantu benshi ntibakunda gusoma ibyanditswe byinshi ariko ngenda bisoma kugira ngo urusheho gusobanukirwa Yesu nashimwe cyane umutwe w'amagambo hano uravuga ngo umukobwa utewe na daimoni akizwa ngo bukeye tujya aho basengera duhura n'umuja uragura utewe na daimoni yungukiraga bashebuja cyane n'ingemu uwo akurikira Paulo murumva ko yari umugaragu ariko Paulo yari umukozi w'Imana akurikira Paulo natwe arasakuza ati aba bantu nabagaragu w'Imana murumva yuko anga yabasobanukiye nawe nubwo ari umugaragu nubwo ari umukozi wa Satani ariko yaje kumenya abakozi w'Imana anga nabagaragu w'Imana isumba byose isumba n'Imana ze yakoreraga kandi barababwira inzira y'agakiza iminsi myinshi agumya kubigenza atyo ariko Paulo abonye ko amurembeje arahindukira abwira daimoni ati ndagutegetse mu izina rya Yesu Kristo muvemo ahita muvamo muri ako kanya bashebuja babonye yuko nandamuba kimutezeho murumva ruguru mwabonye ko ari umuja wakoreraga abandi ba ariko kubera ko yakoreshwaga na daimoni kubera ko yaraguraga mu izina ry'abazimu nyine babona ko nta ndamu bazongera kubona wanjye ko nta bantu bazongera kubaturira abarangije bararakara barakariye nde barakariye Paulo kuko yavugaga ubutumwa bwiza baramurakariye bamumerera na ari nabyo byamuviriyemo kujya mu nzu y'imbohe hamwe na si Yesu nashimwe cyane babonye ko nta ndamu bakibatezeho bafata Paulo na Sila barakurubana babajyana mu iguriro ku batware babashyira abacamanza bati aba Bayuda bahagarika imitima cyane yabo mu mudugudu wacu haleluya bahagarika umutima wawe bo ntago bamureze ikindi oya bamurega ko indamu ziragiye indamu zivuyeho Yesu nashimwe cyane murumva ko bo bishakiraga uyu mukozi wabo waraguraga wabazaniraga izo ndamu ariko banga umwana umukozi w'Imana wari ubazaniye umucyo mu muri uwo mudugudu wari ubazaniye agakiza muri uwo mudugudu abari we bashyira mu haleluya ariko ndashaka kubazanira gusenga gukingura inzugi gusenga gukingura aho wari ubohewe gusenga haleluya kugukura ku rwego ukagushyira ku rundi Yesu nashimwe cyane
ngo bashira babashira bacamanza bati aba bayuda bahagarika imitima cyane yabo mu mudugudu wacu kandi bigisha imigenzo tuzira kwemera cyangwa tuyikora kuko tura cyangwa tuyikora kuko tura abaroma haleluya ngo kandi bigisha imigenzo tuzira haleluya baziraga ubutumwa bwiza ntibabushakaga bari abantu bamenyere gusenga haleluya bari bafite ibigirwamana bamitse muri uwo mudugudu basengaga haleluya mbonano kukubwira wumurikiye yenda hari ibigirwamana wimitse mutima wawe uzi ko ari cyo bizakumarira ariko reka nkubwire mwene data imikamo Yesu Kristo kuko niwe mucyo wenyine niwe wakuzanira niwe waguhindurira ubuzima yageze mu buzima burahinduka yageze mu buzima bw'umwana w'umukobwa wari umupfumu waraguraga ubuzima burahinduka haleluya abazimu bamuvamo Yesu nashimwe cyane ngo kandi bigisha imigenzo tuzira kwemera baziraga kwemera Yesu haleluya ngo cyangwa kuyikora kuko turi abaroma bivuze ko abaroma bose bari bafite izindi mana bimitse Yesu nashimwe cyane haleluya bari bafite izindi mana Yesu ahangaye faraba ngo uragura yaraguraga yateraguraga na daimoni akaragura yarafite abadaimoni ngo hari inzoka yamuhaga izo mbaraga yari uruziramire yari inzoka yasengwaga hashingiwe ku migani ku binyoma yitwaga pitoni Yesu nashimwe cyane urumva ko arafite ikigirwa mana arafite imyuka mibi urumva basengaga niyo bemeraga ariko banga umucyo uhageze bararakara birinda nabo bashyira mu nzu y'imbohe Yesu nashimwe cyane ukorera uwo mwami azaguhemba nawe bagushyiraho uzavayo Yesu nashimwe cyane ngo umurongo wa 22 uvuga ngo abari bateraniye babahagurukira icyarimwe abacamanza babatanyagurizaho imyenda bategeka ko babakubita inkoni barakubiswe Yesu nashimwe cyane barakubitwa bazira kuvuga ubutumwa bazira ko wari umupfumu ahindutse umwana w'Imana Yesu nashimwe cyane bamaze kubakubita inkoni nyinshi babashyira mu nzu y'imbohe bategeka umurinzi kubarinda cyane nawe ategetswe atyo abajugunya mu nzu yo hagati akomeza amaguru yabo mu mbago ariko mu gicuku aho ngaho mwatege neza amatwi ariko mu gicuku Paulo na Sila barasenga bararirimba baririmbira Imana haleluya bari muri iyo nzu y'imbohe icyabashirishije mu mbohe ni iki nuko bari bakoreye Imana bayikoreye ahantu bemera abazimu bemera mu bigirwamana bemera muri inzoka yitwa pitoni Yesu nashimwe cyane ariko uwayikoreraga arahinduka Yesu nashimwe ngo ariko mu gicuku cyanyu ariko mu gicuku Paulo na Sila barasenga baririmbira Imana izindi mbohe zirumva Yesu nashimwe byatumye n'izindi mbohe nazo zumva nazo ziboneraho nazo ziprofitiraho Yesu nashimwe zirumva uwo mwanya habaho igishyitsi cyinshi icyo gishyitsi cyari giturutse nuko basenze bari bafashwe ku mutima w'Imana Imana nayo iramanutse kubatabara Yesu nashimwe cyane ngo uwo mwanya habaho igishyitsi cyinshi imfatiro z'inzu ziranyeganyega inzugi zose ziherako zirakinguka ntabwo izo nzugi zakinguwe n'umwana w'umuntu ntabwo izo nzugi zakinguwe na bene wabo oya bo barasenze batakira Uwiteka mwene data unkurikira wige kuba uri mu kibazo ujye utakira Uwiteka Imana ntugatakira abana b'abantu watakira so wanya akakureka mu kibazo watakira nyoko wanya kukurekera mu kibazo ariko iyo utakiye Uwiteka Imana ugasenga ukiranuka Imana iramanuka ikagutabara
wowe unkurikira waba ushobora kuba uri mu kibazo gikomeye uko nk'icyo Paulo na Sila bari barimo nta kindi usabwa ni ugutumbira mu ijuru ni ugusenga Imana ikamanuka gukura muri icyo kibazo ushobora kuba ufite uburwayi bukuremereye nabyo ni nk'iyo niyo gereza ushobora kuba uri mu kibazo mu rugo rwawe yenda n'uwo mugabo yakunaniye ariko reka nkubwire ijambo rimwe muri Yesu birahinduka muri Yesu haba mutabazi muri Yesu haba gukingurirwa amarembo muri Yesu haba kuva muri izo gereza haleluya Yesu nashimwe cyane ngo inzugi zose ziherako zirakinguka iminyururu ya bose iradohoka ya bose ndetse Uwiteka ara iyo reka mbabwire bene data ariko ntujya tugira ubwoba ukavuga ngo corona yaje iratumaze ntakide dusabwa corona nayo nigereze Yesu nashimwe cyane mwabonye ko yaje tukajya mu mazu tuyihungira mu mazu ariko nta kindi usabwa muri iyo nzu urasabwa gusenga iminyururu yose ikadohoka murasabwa gusenga ibyari bikoboshye bigakurwaho turasabwa gusenga tukareba hejuru gusa nta kindi ahanga Paulo na Sila ntago bavugije induru oya bararirimbye baririmbira Imana barasenga Imana nere neze rwiramanuka ndetse iminyururu y'abantu batanasenze nayo iradoho ni nkuko twebwe twemera dushobora gusenga tugatabaza Imana Imana nayo ikamanuka ikavana iyo corona burundu Yesu nashimwe cyane ndetse n'abatayisengeye bakaboneraho Yesu nahabwa icyubahiro cyane minyururu ya bose iradoho uwo murinzi arakanguka umurinzi wari ubarinze arakanguka abonye inzugi z'inzu y'imbohe zikingutse agira ngo imbohe zacitse Yesu nashimwe cyane akura inkota ye nuko agiye kwiyahura Pawulo avuga ijwi rirenga ati wikwigirira nabi twese turi hano Yesu nashimwe angaha abarinzi iyo abo barinzi babacikaga nta yindi alternative bariyahuraga kugira ngo bataza guhabwa ibihano bibi ariko ahanga Paulo na Sila bamubwira bati wikwigirira nabi naho twagiye turahari ntabwo bashatse no kugira ngo basohoke nk'abantu bose bagende oya ariko hano byari kugaragaza imbaraga z'Imana zibakoreramo imbaraga z'Imana zirutiriya pitoni imbaraga z'Imana zirusha imbaraga ibintu byose Yesu nashimwe cyane Imana twizeye irakomeye Imana twiringiye ifite imbaraga nta muntu wegeza yiringira ngo akorwe n'isoni oya rero nkurikira ndakwingize kugira ngo wiringire Imana ndakwingize kugira ngo uhange amaso Imana wiyange amaso bene so ushobora kuri mu kibazo kigukomereye uri mu kibazo ubona udashobora kwikuramo kimeze nk'igereza Paulo na Sila barebaga iyo gereza bakabona ntibafite n'ukuntu bazayivamo bo bari baraje kubwiriza ubutumwa bwiza ntabwo bari baraje guteranya imiryango ntabwo bari baraje gusepara abari bari kumwe oya ariko Uwiteka Imana yagaragaje imbaraga zayo iyo dusenze Imana iramanuka ikagaragara iyo dusenze Imana iramanuka ikitamurura Yesu nashimwe cyane ahangaha umurinzi nawe yaragiye kwiyahura ariko Imana imuhagarara Paulo na Sila aravuga ati oya wikwiyahura turahari nta cyabatera kuko bari bamaze kumenya yuko imbaraga zibakoreramo ziruti ziri muri pitoni imbaraga zibakoreramo ziruti ziri muri aba ngaba imbaraga zo beme imbaraga izo nta zindi n'izi imbaraga z'Imana mwene data nizo nkubwira hindukira va mu bigirwamana va muri abo barozi ugendamo va muri abo bapfumu va muri ibyo bitafite umumaro hindukira uze kwa Yesu uze mu mucyo w'Imana uze kwa Yesu nawe akwereke inzira Yesu nashimwe ushobora kuba uri mu bintu byakuyobeye kucangura ngwino kwa Yesu Yesu ni wenyine wasobanura ibintu mu buzima bwawe iyo ageze mu buzima birahinduka yageze kwa Yayiro birahinduka ageze kwa Lazaro arazuka haleluya Yesu Kristo niwe byose ngo abamwemera wawe ubushobozi bwo kwitwa abana b'Imana ubu turi abana b'Imana Yesu nashimwe cyane reka dukomeze ngo atumira itabaza aturumbukira
mu nzu ahinda umushyitsi yikubita imbere ya Pawulo na Sila maze arabasohokana arababaza ati batware nkwiriye gukora nte ngo nkire Yesu nashimwe murumva ko ubutumwa buragenda bukora no kumurinzi buragenda bukora haleluya ngo baramusubiza bati izera umwami Yesu gusa urakira ubwawe nabo mu rugo rwawe bamubwira ijambo ry'umwami Yesu nabo mu rugo rwe baramubwiriza mu yandi magambo bake bamubwira ubutumwa bwiza we nabo mu nzu ye Yesu nashimwe cyane mu gicuku cy'iryo joro arabajyana aba abuhagira inguma aherako abatizanywa nabe na abatizanywa nabe bose arabazamura abajyana iwe arabagaburira yishimana cyane nabo mu rugo rwe bose kuko yizeye Imana haleluya ijoro rikeye baba bacamanza baba bandi bafunze Pawulo na Sila haleluya baba bacamanza batuma abasirikare babo bati rekura abo bantu umurinzi w'inzu y'imbohe abwira Pawulo aya magambo ati abacamanza barantumye ngo murekurwe nuko rero nimusoke mugende amahoro ariko Pawulo arasubiza ati badukubita imbere y'abantu na rubanza rwadutsinze kandi turi abaroma badushyira mu nzu y'imbohe none badushaka kudukuramo rwihishwa rekada ahubwo bari bo baza ubwabo badusohore Yesu nashimwe Yesu nahabwa icyubahiro ayo magambo abasirikare bayabwira abacamanza bumvise yuko ari abaroma baratinya baraza barasaba imbabazi barasohora babasaba kuva muri uwo mudugudu bamaze gusohoka mu nzu y'imbohe binjira mwarudiya babona bene data barabahugura baragenda Yesu nashimwe cyane gusa icyo nashaka kubagarukiriza ahangaha ni ukugira ngo mbereke imbaraga z'Imana imbaraga z'Imana zijya tuzituburanira imbaraga z'Imana zijya zitsindishiriza iyo twasenze dukiranuka Imana iramanuka ikadutabara urabona ko bamaze no kubafungurira ngo bagende bo baranze baravuze batoye mwadufungiye ubusa mwadukubitse imbere y'abantu ntabwo dupfa kugenda gusa oya kandi turi n'abaroma Yesu nashimwe cyane Imana yabo yarababuraniye igihe nawe ibasohora ku karubanda basohoka neza bemye basabwa n'imbabazi ye kankubwire mwene data ikibazo waba urimo cyose utarashyishyizemo ukakijyamo kubera ko wavuze ubutumwa ukakijyamo kukiranuka ukakijyamo ndashaka kukubwira neza uko Imana yatabaye Pawulo na Sila bari muri inzu y'imbohe nawe nusenga neza nawe nukiranuka neza nawe nukore nuvuga ubutumwa bw'Imana neza Imana izagutabara Imana iraza kuza mu kibazo cyawe Imana iraza gukura muri ibyo bibazo papa Imana iraza gukura muri ibyo bibazo mushiki wanyu Imana iraza gukura muri ibyo bibazo muhungu wanyu Imana iraza gukura muri ibyo bibazo icyo nagu saba niki nukwatura Yesu umwami n'umukiza w'ubugingo bwa kugira ngo umucyo w'Imana ushobore kugera iwawe umucyo w'Imana ushobore kukumurikira haleluya kuko reka mbabwire niba udafite Yesu Kristo ntabwo ufite ubugingo akira Yesu Kristo kugira ngo ubugingo bwawe buhinduke akira Yesu Kristo kugira ngo imisengere yawe yumve akira Yesu Kristo muri we umwami n'umukiza wawe Yesu nashimwe cyane kwakira Yesu nta bindi ntabwo ari ugusenga cyane si ugukizwa cyane oya ni ukwatura ngo nimwatura Yesu ko ari umwana uzakizwa niba uri muri salo yawe fuka amahuri subiramo aya magambo vuga ngo mwami Yesu ndakwakiriye nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwanjye unyandikure mu gitabo cy'urupfu unyandike mu cy'ubugingo none n'iteka ryose kuva uyu munsi urakijijwe kuva uyu munsi ubonye agakiza kuva uyu munsi niba watuye gutyo Imana uzajya usenga wumve uzajya utabaza Uwiteka gutabara Imana iradukunda Imana yacu ni urukundo Imana yacu ni umukozi w'umuhanga yenda muzagende muri hano muri Esteri nasomye ibintu byinshi yanasinzi ugeyo muri Esteri kane umurongo wa 15 Yesu nashimwe cyane muri umurongo wa 15 muzasanga muri Esteri ukuntu Esteri yasenze ukuntu yatabara ukuntu Mordekayi byari birangiye Hamani agiye kumushyira ku giti yanakibanda
ariko kubera amasengesho birahinduka. Yesu nashimwe cyane. Wari ugiye kubambwa ahubwo abari we utambagiza umurwa. Yesu nashimwe cyane. Icyo nakubwira ni iki? Nuko nusenga umwe wari ukufite imigambi mibisha bizahinduka. Yesu nashimwe. Ni uriye wakwifuriza kugira ngo umeze nka Hamani, ukwifuriza kujya kuri icyo gice bizamuhindukana. Kuko usenga Imana ikomeye, kuko usenga Imana y'urukundo, kuko usenga Imana igiduhindurira ubuzima. Yesu nashimwe cyane. Esteri yarasenze, arasenga umwami amutunga inkoni. Ntabwo byari igihe cye kugira ngo umwami amutunga inkoni. Yesu nashimwe. Ariko umwami kuko yari afite ubwiza bw'Imana, amasengesho ajya dushyiraho ubwiza, amasengesho ajya twinjiza ibwami, amasengesho ajya duhindurira amateka, amasengesho. Mwene Data w'umurikira, ndakwifuriza kugira ngo umugore usenga wumva kusenga, nusenga urugo rwawe ruzahinduka, nusenga abana bawe baziga neza, nusenga ibintu byawe bikose byose bizahinduka, nusenga ibyari imisozi bizahinduka ibibaya, nusenga amasengesho ahindura ibintu. Mwabonye Pawulo na Sila barasenze gusa barahimbaza, iminyururu irakinguka. Esteri nawe yarasenze, uzahasome, nabahaye umurongo wo kuzasoma, uzahasomure ibyo yakorewe. Haleluya. Uwari kwica Moridekayi niwe wamutambagije umurwa. Abo bari bashaka kugira ngo ubuzima bwawe babuhindure, Imana izagutabara. Icyo usabwa ni iki? Ni ugusenga, ni ugufata umwanya ukaba imbere y'Imana, ugakiranuka, ukabwira Uwiteka ibintu byose bikugoye, ibintu byose bikuremere, ibintu byose waba uri ibisubizo. Yesu afite igisubizo cyawe. Urakoze, reka mpinire aha ngaha, tuzongera tugaruke mbigishe muri Esteri, mwumve ukuntu Imana yamugiriye neza. Uwari kwica Moridekayi akaba ari umutambagije umuntu, uwari wamanitse cya giti akaba ari ukimanikwaho. Bitewe byose ni iki? No gusenga. Mwene Data, mu masengesho harimo ibisubizo, mu masengesho harimo amahoro, mu masengesho harimo kugubwa, mu masengesho rero harimo byose. Mu masengesho harimo inyungu nyinshi zakugira umumaro. Mu masengesho iyo usenze urakira, wari ufite indwara, iyo usenze ariko ushaka kugeraho ukigeraho, iyo usenze wabuze amahoro urayabona, iyo usenze urugo rwasenyutse rurubakika, iyo usenze wabuze akazi karaboneka, iyo usenze ari mu nzu y'imbohe nka Pawulo na Sila inzugi zirafunguka. Izi nzugi mu by'ukuri zifunguka ntabwo bari bafite gahunda yo gutoroka ngo bagende, oya, ahubwo Imana yashaka kugaragaza imbaraga zayo, Imana yashaka kugaragaza ko bakoze ku bantu badakorwaho. Yesu nashimwe. Ariko icyanejeje, bagiye mu nzu y'imbohe barasenga inzugi zirafunguka, ariko ntabwo bapfuye kuvamo gutyo, oya, bavuyemo ndetse baza no gusabwa imbabazi n'ababashyizemo. Yesu nashimwe cyane. Kandi noneho na babandi batumye bafungwa baje kwakira agakiza, ubutumwa bwaratambutse ndetse barakizwa. Yesu nashimwe cyane. Icyo ni cyo cy'ingenzi rero, ni uko ubutumwa bafungiwe barakijijwe, ababafungishije barakijijwe. Yesu nashimwe. Babonye umucyo, imbaraga z'Imana zaragaragaye. Witinye kuvuga Imana, uri mukozi mwiza. Witinye kuvuga Imana. Vuga Imana muri ibyo biro, vuga Imana muri ako kazi, vuga Imana muri urwo rugo rwawe, vuga Imana. Witinye Imana yacu yo ubwayo irirwanirira kugira ngo imbaraga zawe zigaragare. Reka rero dusoreze aha ngaha, reka dusoze dushima Imana. Data, mu izina rya Yesu nongeye guca bugufi imbere yawe. Urakoze mukunzi mwiza, urakoze ku ijambo umanuye. Ndakwinginze ngo rimanuke rigende rigere mu mitima y'abababaye, rigende rizane umunezero muri iyo mitima, rigende rigere mu barwayi, rikize indwara. Iri jambo rigende rigere mu bantu bari bari muri gereza y'ububata bw'ibyaha, iryo jambo ribakuremo. Iri jambo rigende, Mana isumba byose, rimanuke rikore imirimo y'ibitangaza mu bantu bose bazankurikira. Uzabagirire neza, uzabaha umugisha. Wari ufite urugo rusenyutse uzamwubakire, wari ufite ubushomeri umurembere uzamuha akazi, wari unaniwe aremerewe, Mana isumba byose uzaruhura umutima we, wari uri mu bitaro akankurikira, Mana isumba byose uzahita umukiza. Uwiteka Nyiringabo, gereza zose abankurikiye bafungiyemo ndasenze kugira ngo bazisohokemo, mu izina rya Yesu Kristo, kubw'imbaraga z'Imana n'ubutware bw'Imana n'ubushobozi bw'Imana, ubagirire neza. Mana isumba byose urakoze, ni mu izina rya Yesu Kristo nseze nizeye. Amen. Shalom. Imana ibahe umugisha. Amen.